uvuga ko mwabanye se atarakubwira ko agukunda? Nukuri ntabyo yambwiye. Cyangwa n'uyu munsi ntago ajya kubwira ko agukunda? Uyu munsi byo nukuri arabimbwira akora mwesheke. Yarabyibagiwe. Akora mwesheke uyu munsi kubera ko uyu munsi ivo hari n'abantu bazi ko tugira abageni. Yarabyibagiwe. Icyo gihe ntabwo yageze abimbwira kumwe umusore ashaka kubwira umukobwa ati ndagukunda ndashaka kugushyira mu mago. Njye ntabyo yambwiye. Yunako iyo hari inzara anige mushaka kwibanira nk'umushikira umusaza. Ariko iyo muhazi mwariye saa sita mwariye neza nijoro mwariye burya byanga byakunda mukini by'abana kakarafu. Twongeye kubashimira abakunzi bacu bo kwisezerano TV. Ni wa mwanya n'ubundi turagarutse mu buhamya ariko byose bigendanye n'ijambo ry'Imana bifite uko byubaka umurimo w'Imana. Uyu munsi rero hari abakozi b'Imana twasuye no umugabo n'umugore dushaka kugira ngo batuganirize ukuntu umugabo n'umugore bakijijwe kandi bose ari abavuga butumwa, umwe ari pastor n'ari umuvuga butumwa, ukuntu urwo rugo rushobora kubaho kandi rukaba urugo rwiza kuko harimo inyigisho nziza zikomeye uburyo urugo rushobora kuba rwiza. Ariko mbere ya byose nubwo wenda hari abantu babazi, reka dutangire babanze banatwibwireho. Reka mpere ku mukuru w'umuryango, niko bambwiye ko ari we mukuru w'umuryango. Urakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Pasteur Prophète Musabirema Jean Baptiste. Umugabo wubatse n'umufasha umwe n'abana 4. Nyoboye Ministeri Power of Jesus Miracle Ministries. Nkunda Imana tubanye n'umufasha wanjye Adeline. Dukora umurimo w'Imana wivuga butumwa bwiza. Tubahaye ikaze abakurikira Isezerano TV. Kubwo ko tugiye kuba dusangira ijambo ry'Imana si cyangwa kuhamya n'urugendo guko umuntu akorera Imana cyangwa se umuntu ahamagarwa n'Imana ugasanga abantu bahamagara bari babiri mu rugo cyangwa muri famille imwe mu buryo bwo gukorera Imana kandi akabaho kuba mwagenda mu nshingano nziza zo gukorera Imana mutabangamiranye. Yesu abaho umugisha. Urakoze. Reka nkomeze noneho no ku mudamu wawe nawe abanza twibwire abatamuzi babanze bamumenye. Murakoze cyane. Ndizera ko abantu benshi bamaze kumenya amazina na Adeline Uwanyirawe. Ndo muvuga butumwa, ndo mubyeyi Yesu agira ubuntu, umubyeyi w'abana 4 n'umutware muramubona yabibwiye. Yesu akomeza duhana umugisha. Ngewe wenda hari bimwe nzi ariko bure hari n'ibintu umuntu ababona nyuma agahita abona ko ibintu bimeze neza biryoshye. Buriya ni gake ushobora kuzasanga umugore n'umugabo bafitanye abana 4 bashobora kwambara ibintu ku buryo bajyanisha kubajyanisha ku buryo umugabo n'umugore rwose bajya mu muhanda ugasanga ibintu bambaye mbego ukurikije uko imiryango ibanye muri iyi minsi usigaye usanga ni ikibazo gikomeye. Ubwo noneho reka duhita tugaruka mu mwanya wacu w'ikiganiro wenda karakanyuzemo ariko nakantu kaba gafite icyo kavuze mu by'ukuri mu muryango. Noneho ndashaka kugira ngo cyangwa se n'abadukurikiye bashaka hari ikintu bashaka kumenya. Ubundi kugira ngo mujye ku muryango mwamenyanye mute, byaje kugera gute kugeza ubwo rwose mwiyemeje kuba utereka tubane? Mwamenyanye gute? Urakoze cyane. Na rugendo rw'ubusore umuntu aramenya agakunda agira gukunda ahura na benshi akabona turandamukunze akavuga ati wabona n'urukavuga ati ndamukunze ariko nk'umuntu usenga Imana by'ukuri yari mu bihe byo gusenga abazimana ushoboye kubona ushoboye kugira nk'abakobwa 3 bashoboye nko kuguporopoza mu kijyanye n'urukundo cyangwa kubana yuri umuntu usenga ujya imbere y'Imana ukabaza Imana. So rero ibyo twamenyanye mu tukiri batoya ndibaza icyo gihe narangizaga iziye mu primaire mumenya nawe aramenya ariko ntabwo twavugaga iby'urukundo twamenyanye bisanzwe. Nyuma ho we yaje kuba nawe ajya muri segonderi niho twaje gukomeza kugenda duhura turavugana tukatuganira iby'urukundo ariko nkumva ko ari ibintu biraho nda naho bona ko numva ko ntacyo ntaho bizagera nkumva ko
bitavamo nko kubana se cyangwa muri urwo rwego, ariko kuko urumva ko umuntu w'urubyiruko umuntu yagenda agahura n'abakobwa batandukanye, ukurebye hari ukure akavuga ati uriya musore cyangwa se uriya mukobwa hamushyira mu bijyanye n'urukundo ukareba ko hari bizavamo, so muri urwo rwego. Ariko we haje kuba yuko tuganiriye nyine tuganira ibijyanye n'urukundo, ariko nubwo nari mfite n'abandi bamporopozaga iby'urukundo cyangwa nawe naporopozaga iby'urukundo, naje kuba nshyira hasi ndavuga ati no, reka nsenge mbaze Imana by'ukuri, eske ni uwuhe muntu twabana kugira ngo bizagaragare neza tugahuza cyangwa se bikaba mu mugambi w'Imana. Muri urwo rwego rero nibwo nasenze Imana nyine zari za 2011 nari mfite undi mufiance, numva 2011 nari mfite undi mufiance, ndi umuvugabutumwa mu itorero, mfite fiance, ariko numva ko ngomba kuko numvaga ivugabutumwa ryanjye numvaga ngomba kuza kora umurimo w'Imana nubatse, amfite ko no mu itorero twebwe twakuriyemo nta muntu ugomba gukora umurimo w'Imana wivugabutumwa budiyakoni n'ibindi atubatse. Rero no kuvuga ngo narasenze mbaza Imana kubw'umukobwa ngomba kubana nawe, ariko ndibuka twarahantu mu giterane 2011 umukozi w'Imana avuga ngo umukobwa muri kumwe mu rukundo ntabwo mbona ari we muzabana. Kuko rero ngiye nari nakunze umwana w'umukobwa ari n'imfuri wabo, afite ababyeyi bombi, numva abatafite ababyeyi bombi mumbabarire, ariko hari ukuntu umuntu nyine yumva muri kamere yiwe abavuga ngo hari ibintu ashaka, hari ibyo ashaka, hari uvuga ati ndashaka umukobwa muremure uteye gutya ameza atya, ariko nukuvuga ngiye kuko yari afite ababyeyi bombi numvaga ari imfuri wabo, numvaga mukunze, numvaga ari umutima wangu, numva ko ari we nazatwara. Amfite ko mama we yaranankundaga, urugo rwabo ntabwo ari urugo rwakundaga kwinjirwa n'abantu babonetse bose, nge natunguwe no kwisanga muri urwo rugo banyemerera kwinjira muri urwo rugo rw'uwo mwana w'umukobwa nakundaga. Ariko ntungurwa no kumva umukozi w'Imana avuze ngo uwo mukobwa si yo muzabana, ariko Imana imubwiye. Nanjye sinabyemeye, nzasenga Imana, hari ikintu ndavuga ngo nzasenga Imana izamuhindura cyangwa izabihindura, ubwo ibona ko ari byo nasabye, ariko Imana iribireba nk'Imana. Mu by'ukuri naje gusenga Imana, mukobwa ngira ngo ntiyari naho hafi yanjye, nge nari kureze iwe, nari ahantu mu rugendo, nari kureze ku mpamvu z'akazi. Mu by'ukuri umwana w'umukobwa nguwo twashwanye dupfuye, ijambo yarambwiye kuri telefone ntabwo yandutse, ariko ari ibintu by'abafiance bavugana ukumva tumuhujije. None iryo jambo twarigiranyemo ikimbirane, nje umutima wanjye w'urukundo ndawukinga, nkukinza ariko nkukinga atari ukugira ngo ukinge burundu mbivemo. We nagiye kwisanga yaje kunsaba imbabazi, sa n'ubihagaritseho, noneho naje kwisanga nyine nagiye kumuha imbabazi, nawe nsanga yarakinze urugi rw'umutima w'urukundo. Ngiye kumusaba imbabazi nanjye nsanga yabivuyemo, mwinginze ati nabivuyemo. Ndavuga ati ku mutima, ndavuga kumbi ni ibingibi Imana yashakaga, ni ibingibi yambwiraga, umwana w'umukobwa dupfuye, byo dupfuye ntituri kumwe, ndahandi kure, nuko bigenze. So muri urwo rwego rero nibwo naje kuza guhura n'umukozi w'Imana, ariko twahuye mu buryo bwo gusenga. Nibwo buryo ki twahuye twinjira mu bintu byo kuganira. Yansanze deja we yansanze ahantu mu giterane, ariko tuza kugenda tumenya tuganira. Mu kuganira kuri telefone niho hagiye havamo ibintu byo kugenda tuganira haza mu rukundo. Aderi, umunsi wa mbere akubwira ko agukunda wabyakiriye gute? Mana yanjye burya arabimbwira, ntabyo nibuka. Ntabwo nibuka nimba arabimbwiye, gusa hari kimwe cyo nzi, turi abana twari tuziranye, kuna abana bakina by'abana muri karitsiye, ibintu nk'ibyo. Ariko igihe kiza kugera bo baguma mu cyaro, twese tuza mu mujyi wa Kigali. Ubwo juste urumva twese tuburana ubwo ngubwo, kuko nimba twari turi abana muri mu 2000, urumva twaratandukanye 2003 twese dutandukana, no twarabana icyo gihe tuzi Kigali. Rero i Kigali ngewe naje kwikomereza ubuzima bwanjye nyine, nawe urumva yarari mu bwiwe. Niyo mpamvu ngwa ngo nshobora kuba nibuka nimbara nambwiye kankunda. Kubera iki? Nuko nakomeje kumva ngo ni umusilamu, yabaye umusilamu,
iyo nabonaga nk'abana nyine bavuye nk'iyo ngiyo mu byaro baje i Kigali hari igihe uganira mu bwana bo mwakoranye bakambwira ngo waba umusilamu yabaye nyine ibintu nk'ibyo ariko mu buzima rero bwo kuza gukizwa ngiye maze gukizwa nawe urumva yari yarakijijwe ariko nabizi nawe ntabwo yari abizi twaje kongera guhura rero ura mu giterane ahantu atabizi nanjye nabizi turahura sana uganiwe ya ntabwo ari we nditegereza uganiwe ya icyo gihe yaranasengaga ndetse cyane pe kundusha nta na kimwe cya kabiri nari mfite kuri we mbona amaso yaragiye mbona mbese abantu bateranye indwara ziri gukira ndavuga nti yego ko mwami Yesu ndavuga nti niwe gusa urumva icyo gihe nari umukobwa w'inkumi rwose nari mfite fiance ntabwo nateganyaga nyine urumva deja ubwana n'ubwana ntabwo umuntu n'umwe wari uteganyaga ko yaba umugore naba umugore we cyangwa akambira umugabo ariko nyuma y'uko gukizwa urumva twarongeye turahura Imana ishimwe warakijwe Imana ishimwe nawe warakijwe ni byiza duhana contact ibintu nk'ibyo rero tukajya dusengerana ibintu biri ariko bidakomeye nyuma nibwo twaje guhura sinzabyibagirwa dura ku isoko rya Kimironko ariko ndamubwira nti rero unsengera Imana umfashe gusenga ese ngufashe ngusengera iki ndabyibuka igihe twari turangije amasengesho iminsi 3 ku rusengero ariko umukozi w'Imana yambwiye ati rero icyo gihe niteguraga ibukwe yambwira ati umuntu uri gutegura kubana nawe ntabwo ari we ati kuko Imana irashaka guhuza n'umugabo muzafatanya urugendo rw'agakiza kandi rukazana agakiza mu muryango iwanyu nubwo jewe nari nkijijwe ntabwo umuryango wari ukijijwe niyo mpamvu rero Imana ireba nk'Imana ntabwo igireba nk'umwana w'umuntu noneho nibwo akimara kwimwambye ati oya ahubwo amereza ibimenyetso arambwira ati dore ubu ufite ubukwe ku itariki 26 z'ukwezi kwa munani numvaga ari ibintu bidashoka muri uwo mwaka deja fiance Imana iramwanze ariko ikambwira ngifite ubukwe ariko ndashaka guhereza umugabo uzagufasha mu rugendo rw'agakiza ku buryo n'umuryango wawe uzagira gute uzabasha gukizwa burya kumvira Imana bigira umumaro ndamubwira nti rero ndamwifasha mwana mfashe gusenga umukwe w'Imana yavuze gutya rero njyewe ni ibintu numva nari no kubasha kwakira buse kuko wareka fiance wawe gute nta kintu mupfuye ntaki arambwira toke nibyo ndagufasha gusenga rero ntabwo yegeze ambwira ngo ndagukunda nagushyira mu rugo ahubwo ukuntu byaje kugenda nuko nyuma y'iyo minsi ibimenyetso Imana ari yambwiye kuri wa wundi wa mbere byose naje kubibona rwose nanjye numva ndavuga nti bya bintu koko ni ukuri Imana yavuze ni ukuri ndabiretse bivamo gutyo nibwo twongeye guhura ambwira atari ku bundi twasubukuye urukundo rwacu turi abana ndavuga nti ariko ntabwo bishoboka kandi koko numvaga bidashoboka ariko muri ndamwanira ka dusenge nawe usenge ni ukuri twarasenze tubaze gusenga byarangiye abaye umugabo wanjye gutyo nuvuga ko mwabanye se atarakubwira ko agukunda ni ukuri ntabyo yambwiye narabimubwiye cyangwa n'uyu munsi ntabwo ajya kubwira ko agukunda uyu munsi byo ni ukuri arabimbwira akura mwesheke yarabyibagiwe akura mwesheke uyu munsi kubera ko uyu munsi ivo hari n'abantu bazi ko tugira abageni hari abantu baza no kudusura twabereka n'urubyazo tureka reka murabeshya ntabwo babyemera ntabwo babyumva ni ukuri ati woye mwebwe se ntimukiri abageni ubwo ati tumaze imyaka 10 ntabwo bajya babyemera rero ubu ngubu nibwo akura mwesheke ariko yege ntabwo yegeza yarabyibagiwe icyo gihe ntabwo yageze abibwira kumwe umusore aje abwira umukobwa ati ndagukunda ndashaka kugushyira mu mago njye ntabyo yambwiye none kuva igihe akubwira ko yifuza ko mubana nubwo atigeze akubwira ko agukunda kuva igihe akubwira ko yifuza ko mubana kugeza mubanye byafashe igihe kingana gute gito cyane kuko reka nkubwire icyo gihe hari mu kwezi kwa 4 mu kwezi kwa 4 nibwo namubwira nti reka dusenge nawe usenge mu kwa 6 aza gufata irembo kwa 8 dukora mariage
ibintu byanyu byihuse cyane. Ubwo se kuba mwarabanye mu hutihuti gutyo, wenda nta kindi kibyihishe inyuma, wenda ngo uburatwite cyangwa se ngo ubugize gute, nta ngaruka byigeze bigira mu ntangiriro z'urugo rwanyu? Juste ingaruka zo ingaruka ntabwo ari ingaruka mbi, ahubwo haje kubaho ikibazo gusa mu muryango, ariko Imana byose kavuga ati ni njye nabishatse, ni njye nabishyizeho kubera ko ari cyo nshaka. Juste ngewe Imana yaje kumbwira ko yashakaga ngo imare mu inkamba, kubera ko wenda hari ubuzima ububayemo uri umukobwa, ariko Imana ibona ko nububamo mu buzima bwo mu rugo utazabasha kubaka urugo ngo uyubahishe. Ni muri ubwo buryo rero yafashe ibyo ngewe narebeshaga n'amaso irabihuma, ifata ibyo nibwiraga muri ngewe ibikuraho, yihutisha ibyo byose. Imiryango ntiyabyumva, ntiyabishaka, ariko biba Imana ngewe byageraga sinzibagirwa igihe kimwe nabwiye Imana nti rero hoya umuryango wanesheje umutwe, stress zanyishe, ariko Imana igakomeza kumbwira ati wibeshye. Rero kubera ko nyine wa mugani Imana ari cyo yashakaga wenda kugira ngo nge nawe uyu munsi wa none tube duhagaze uyu munsi tunezerewe tunezeza n'Imana, rero ntabwo waburizamo umugambi w'Imana uko byagenda kose. Ngiye igihe ari ndi kubura nk'iminsi 2 rwose nahagaze ari hagati sabasi, ndavuga nti rero ndashaka ko imodoka z'abatanzaniya numva ko bavuga ko iyo zigonze umuntu ahita apfa, reka mpahagarare ngewe ingonge mfe mbivemo. Ariko ako kanya nkiri kubitekereza uyeze afata telefone, ntabwo twari kumwe, ahita amamagara. Icyo gihe yari ari mu mwuka w'Imana uteye ubwoba, ahubwo uyu munsi wa none oya nagari nk'icyo gihe abanza harakamubona urugo. Yahise afata telefone aramamagara, arambwira ati niko ibyo ni ibiki ugiye gukora? Naganirize nkubwiye ko ngiye gukora ibiki. Arambwira ndavuga nti si umuntu andi inyuma andi yirya ari yeye, ndongera ndataha. None n'undi munsi umwe nzavuga nti rero burya Imana irashukana iranabeshya, iri kumbwira ngo urashaka kubana mpaye umugabo tubana ngo ibiki n'ibiki, none mu rugo babyanze, famiye yabyanze, bari no kuntesha umutwe, ndimo ndizungurukaho, mbese buri kimwe cyose, kandi mu by'ukuri nta n'ikintu yari afite. Hari icyo afite? Hari ikintu nari ngifite. Wari ufite Yesu wenyine? Ngiye nari ngifite bikaze. Yari afite Bibiliya yonyine. Nuko nkareba ngo niba kuko burya ibintu ntibinashoboka usibye kubeshya n'Imana irabeshya. Nabwo na Fazari mu kabari niho haba inshuti nyinshi, reka nisubire mu kabari. Ndagenda ninjiye mu kabari, ndicara n'undi muntu twari kumwe, nabwo numva banzanire Guinness. Bamaze gutereka Guinness bagiye kuzana koka yo kuvangisha, mbona telefone iramamagaye yiwe. Arampamagara, ngani singuwe n'indi umunteje, n'indi umubwiye nanga kwitaba bwa mbere bwa kabiri nditaba. Umva numvishe ari nk'urushya nkubise kandi tutari kumwe. Ati ibyo ni ibiki biguteretse imbere? Eti usubiye mu kaba, mbese wagiraga ngo afite nk'akantu kari kumubwira. Urumva kandi icyo gihe Imana niyo yambwira byari bikaze. Nahise mpaguruka ndataha, navuga nti rero Imana iri kunyenzaho uburyo bwose. Ubwo ibyo byose byaterwaga n'iki kugira ngo ushake kwiyahura ubundi wiyahuza inzoga? Byaterwaga n'iki? Ivo mu muryango bari banesheje umutwe, banesheje umutwe, ubukwe bakabwanga. Imana ikambwira ati wibeshye ibyanjye. Urumva sigara, kandi noneho turi kubara iminsi, ni icyumweru gisigaye. Sigara mpagaze njyenyine, ndi njyenyine, bigera no kuri level yuko bansora mu rugo. Urumva bitari bikomeye, byari bikomeye, ariko ndavuga nta kujya nsuzugura Imana, reka nsuzugura iki? Umuryango. Basi ndasohoka nyine, cyakora pasiteri wanjye aranyakira, n'ubukwe niho bwabereye. None Baptiste, wowe ko ADN yari afite intambara nko kurwana, we hari intambara warwanaga ku ruhande rwawe? Njyewe intambara mu by'ukuri intambara ntago zibura,
kuko satani buriya nta rugo yigeze. Satani impamvu yanga urugo nuko nta rugo yigeze. Uzabona satani yanga ko abantu babana mu buryo bwemewe n'amategeko yaba ari aya leta n'imbere y'Imana, azabonaga bibitera nta bukwe, kabone nubwo abantu baba bafite amamiliyoni n'amamiliyoni ku counting, ubukwe bwinshi ushoboye kuba afite ntuburu gutega umutego w'uburozi, kubera nicyo satani yagambiriye. Ugasanga wa wundi we ntayafite, afite ikigaragazo cyo kubura amafaranga, ariko ugasanga satani nawe afite indi mitego yamuteze kugira ngo bwa bukwe butabaho. Muri urwo rwego rongewe nari mfite intambara, nta mafaranga agaragara nari mfite by'ukuri, ntayo nari mu ivugabutumwa, kandi ivugabutumwa nakoraga n'abantu bakurikira media cyangwa bari ku Isezerano TV, cyagize uzamura urutoki avuga ati nkiza urutoki hejuru uriya yaransenge, kuko nge nasengeraga indwara, nasengeraga indwara mbese ngasaba ibyo nsabye mu izina rya Yesu, nkabona Yesu arabikoze. Rero no kuvuga ngo mu mpano Yesu yari yambaye ntabwo sinagomba kuzikoramo inyungu zanjye bwite, kuko narindiraga ko Imana yonyine ishoboye kuntabara. Muri urwo rwego rero nta bintu bifatika nari mfite bishoboye gutuma nzamuka mu buryo bwo kuba nakora ikirori. Niyo ntambara nari mfite, kuko nta bintu nari mfite bifatika. Ngiye ku rwange ruhande niyo ntambara, ariko kuri famiye yanjye ngiye mfite mama na bakuru banjye 2 na bashiki banjye 4, mu by'ukuri kuri kote nk'abantu bo mu rugo iwacu. Ngiye mu by'ukuri bari kumwe nanjye mu bukwe, baramfashije. Bitewe bakuru banjye bavuye Cyangugu baramfasha, bashiki banjye barazamuka baramfasha, bwabere ari Kigali ni Kanombe, baramfashije mu by'ukuri. Ngewe intambara nge nari mfite yari yo kugira ngo ngire ibyo mbona niyubake, kugira ngo mbone uburyo nshitsa ibintu cyangwa se nshitsa umugore mu rugo. Kwa mfite ko nge intambara nabonye iyo ku ruhande rwanjye, yo ku muryango wanjye ntayo nari mfite, ariko ku muryango wabo nari nyifite, kuko bo barebaga nko kubigaragara. Niyo ntambara nari mfite, kandi bigaragara ntabyo nari mfite. Nari mfite permis, nta modoka mfite ngendamo. Nari mfite permis, nta kazi mfite ko kubushoferi. Urumva nakuraga ivugabutumwa gusa, kandi rya vugabutumwa nari umu evangeliste rero nta bya 10 nabonaga, nta maturo, kwari kuvuga ubutumwa gusa kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke, ababohoka n'abakira bagakira, nkikomereza urugendo. So muri urwo rwego ngewe intambara nagize niyo kubona nk'iwabo bo bashobora kuvuga ati we nta bushobozi afite, uriya bite ko aje muri uyu muryango, we nta bushobozi afite, atiyubatse ibyo. Ariko ku ruhande rwa famiye yanjye nta kibazo nari mfite mu by'ukuri. Nose Aderi, wowe intambara wari ufite n'umuryango uyu munsi zararangiye se? Zarangiye icyo gihe ubukwe baza kubutaha, byagenze bite? Ndashima Imana, ariko byabaye birebire, ntabwo babutashye kubera ko umuntu wabutashye ni mukuru wanjye umwe na murumuna wanjye we yaranatashye arakubitwa, yaje yibye atashye arakubitwa. Rero ngewe byabaye birebire, ariko buryo wamaze kumenya Imana byanga byakunda ugendera ku ijwi ry'Imana. Bataza kubijwi nanjye rwose reka nkubwire mba naranaturutse ngashaka iyonge, ariko ntabwo ariko byagenze. Ngiye nakomeje kugendera ku ijwi, ndavuga nti rero Imana nakurikiye ubwo ngubwo nyine irabizi ko igomba kubikora mu by'ukuri. Ariko ndashima Imana, hari umwe mu muryango wambwiye na abakoze inama, nari nambaye ijipo, arambwira ngo ngaho genda ngo iyo jipo wambaye ngaba ariyo uzajyana gusezerana. Ndababara cyane, ariko nshimiye Imana. Burya gukizwa ni byiza, nyamitekereje numva narira. Icyo gihe umushumba wanjye ndamushimira cyane aho ari hose, Imana ijye imuhereza umugisha. Yakoresheje inama y'urusengero. Burya mu buzima nkunda kubwira abantu, nkunda guhagarara nk'imbere nkabwira nti nugera mu rusengero uzaharanire kugira ikintu byibura bakumenyaho.
nimba uri umuririmbyi uririmbe neza byibura hagira abantu bamenya ngo uriya muntu aririmba neza. Nimba uri umudiyakoni udiyakone neza byibura umuntu ajya avuga ati uriya muntu adiyakona neza. Rero njyewe icyo gihe nari umuririmbyi nkunda guhimbaza cyane, mpimbaza abantu bankundira guhimbaza ku buryo niyo nabaga nasibye byaramenyekanaga kuko batabaga bambonye ndi guhimbaza. Yewe pastor umuntu wese yabwiraga ko nagize ikibazo atago Adeline wa undi himbaza cyane ati oya tugomba kumushyigikira. Reka nkubwire deja urumva baranshyigikiye bari kuri kote yanjye ni kuri kote y'umugabo badukorera ubukwe kuko ntabwo nabyibagirwa ko inama ya mbere yarabaye abitanze intebe abitanze abo undi aravuga ati twebwe dukurikije abakozi b'Imana umugabo we n'uyu mudamu umwahita avuga ati ngiye ngomba kumwambika bose nkabambika n'abafiye nkabambika abandi batanga imodoka abandi batanga iki abandi babyeyi Imana gukorera Imana neza ntabwo nizi kuntu njya mbivuga ari gihe njya mbiburera igisigura ariko nibwo natangiye kubona ubundi Imana mu buzima bwanjye. Icyo gihe nibwo natangiye kuvuga ngubu nibwo nabona Imana kuva nakizwa kuko twavuye mu murenge tumaze kuva mu murenge kumwe abandi bajya kugira oya twebwe twahise tujya mu mujyi badupima imyenda nibwo bagiye kungurira ibirongoranwa nyine barangurira nyine buri kimwe cyose uwo munsi ababyeyi baritanga baragura rwose ibintu byose buracyubukwe buraba nyine doti bera kwa pasiteri niho yasabiye ubuzima burakomeza. Byose ikigaragara cyo nuko mujya gutangira urugo rwanyu nta reka ngo nta kintu gifatika mwari mufite kuko urumva wenda bishobora kuba byarasabye abantu benshi ko bitanga. Nta ngaruka byagize mu muryango wanyu mu muryango mushyashya ugitangira? Ingaruka ntabwo zari kubura, ntabwo ingaruka zabura wenda nyine z'ubukene nawe urabyumva. Twabaye mu nzu ndumva nasanze umugabo yarayishyuye banza ari amezi 4 yari yayishyuye amezi 4 maze kwishyuba muri iyo nzu ivoreka nkubwire burya nyine gukorera Imana njyewe nahise sanga kandi nari ninjiyemo birashoboka ko wenda wisitirago twanaciyemo inshuro nyinshi wenda ari nanjye nshobora kuba naraziteje bitewe nuko njye Imana yashakaga cyane kurenza ibindi byose kubera ko twabaye mu buzima bugoye butajya bupfa gushobokera buri muntu uwo ari we wese uzi ko ari ahantu yakora ikintu ariko ndanga ndabushobora. Ni ukuvuga ngo ubuzima bugoye urumva juste nubwo baradushyingiye badushyira mu rugo twariye ibiryo kurya mu kwezi kwa mbere ukwezi kwa kabiri byari bigoye inzara yaraturiye inzara iradukubita icyo bita gukubitwa n'inzara ubwo nyine nibwo Adeline ubundi nariwe n'inzara. Nakuriye mu buzima bw'ubupfubyi kutagira ababyeyi nderwa na nyogokuru ariko nyogokuru yari umukungu twaryaga ibyo bijuma tukarya amateke tukarya ibitoki nyine tugahaga ntabwo narinzi inzara. Naho tuziye mu bundi buzima bwo mu mujyi wa Kigali n'ubundi twitaho ntabwo narinzi inzara icyo ari cyo. Umugabo inzara nayimenye maze kuba umudamu nshatse urugo. Inzara yaraturiye sinzabyibagirwa. Iyo nzu twarimo yari ahantu mu gipangu gikodesha habagamo n'indaya none bakavuga ati atungubu tugiye gutera imbabura duteke turishanwe n'umugore w'umugabo. Urumva ninjye wari urimo ufite umugabo abandi bose ari indaya bakambwira tugiye bakavuga nyine bakavugana ari ukuntu umuntu avuga ibintu atari kukubwira ariko ari wowe ari kubwira akabwira mugenzi ati reka duteke turushanwe n'umugore w'umugabo. Avuga nti Mana ndapfuye natekereza ko nta kintu kiri inyuma. Ubwo ikintu natwe turike twahitaga tubicisha nimwe twahitaga twambara neza kamara kwambara neza akamfata ukuboko tugasohoka tukagenda. Twari dutuye i Kanombe hariya munsi y'ikigo hariya hafi y'urusengero rwa Kamashasha ariko munsi yarwo twarambaraga neza tukambara nk'abantu basohotse tukagenda
tugafata umuhanda bwabaga nko wenda nko mu masaa 11 za nimugoroba, tugafata umuhanda tukagenda tukagera nko kuri segiteri, tukongera tugasubira inyuma dusanga abantu bamaze kurya banaryamye. Noneho bazavuga ati ariko se uyu muntu ahora arya ibyo mu kabari nyine nawe urabyumva, barabonaga tuye bakagira ngo turasohotse, bakabazi ko tugiye kurya nyine nko mu kabari cyangwa ahandi hantu nyine ibintu nk'ibyo by'abageni. Ariko twebwe twagendaga dutamporeza, twiganirira, duseka, tukagaruka tukaza tukaryama. Batista, muri ubwo buzima bwari bumeze gutyo ukimara kurongora, ntago wigeze wicuza kuba warahise wenda ufata icyemezo cyo kurongora ubuzima bukaba bubi? Oya, ntabwo nicujije, kuko burya iyo umuntu iyo areba iyo agana burya biramufasha. Ushobora kuhareba ariko ukabona ko harimo imikuku myinshi, harimo amahwa menshi, ariko uhareba biragufasha. Kuko njya gufata gahunda yo kugana ubake, narebaga iyo ngana, sinari nzi ibyo nzahura nabyo byo by'ibibazo n'ubwo buzima bw'ubukene, ariko narebaga iyo ngana. So rero ko nararebaga iyo ngana mu buryo bwo gusenga, mfite ibyiringiro, numvaga ko nzagera imbere hagake. Kuko ari n'igihe bivuze neza, twatemberaga gutyo, twari dufite imyambaro myiza pe, twari dufite imyambaro, ariko icyo gihe nta mafaranga nyine umuntu yari afite, twambara neza. Bakatubaza se barira mu kabari, barira alimentation akomeye hano i Kanombe bimeze bite, bikabayobera. Ariko mu by'ukuri njye nakomezaga kwihanganisha, kuko mu buzima bwe yari yarabayeho, we navuga ngo we yari yarabayeho mu buzima bwiza. Njye uko muzi baye mu buzima bwiza, bwaba ari ubw'iwabo, haho bari mu cyaro, naho bari hano i Kigali, bari mu buzima bwiza. Njye nakomezaga kumwihanganisha, hazaca. Gusa cyongeye umushimira nuko yabaye umugore mwiza, ntabwo yegeza nsaba igikwembe ndagifite, ntabwo yegeza nsaba inyama, kandi abona ari dodo zonyine dufite mu by'ukuri. Rero gusa numvaga ngize ikibazo gutyo, ariko ngasenga Imana ikangomeza kugira ngo nkomeze kugira ngo hahandi hanjye imbere hejo hazace neza. Wareba amasororo uko akureba, wareba amasafuri uko akureba, ukabona nayo igihe ugera ukabona n'amasororo yarakaye, kubera ko ureba amasafuri ukabona nayo yabyimbye, kwa ko ntayiruka, yarogejwe, ivumbi rirangije rijyamo kwa kutatekerwamo. Muri urwo rwego rero mu by'ukuri ikibazo nk'uko mbajije, njyewe ntabwo byandeye kwa nasubira inyuma mu mutima cyangwa ngo nicuze, kuko narebaga imbere mvuga ati ibyawe byose hazacya. Niko rugendo twajya dusoma byanditswe, twandika abakozi b'Imana bihanganye. Hari ijambo ry'Imana rivuga, kandi n'abakozi b'Imana benshi batajya bakunda guhagararamo, basoma bakirukanga. Ijambo ry'Imana ntabwo twe turisoma twirukanga, tutumvisha icyo rivuga cyangwa nicyo rishaka kutuburira. Ijambo rivuga ngo hari rwihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa azambikwa ikamba. Ni ukuvuga ngo kwihanganira ibikugerageza ni ibihe? Ni ukwihanganira ibibazo by'urugo. Umuvugabutumwa, uri umuhanuzi, hari abantu bajya bavuga ngo ugomba kuvuga ubutumwa cyangwa ugomba gukorera Imana ngo ubumukire. Oya, ushoboye no kuvuga ubutumwa n'ukire. Gukira no kuba ufite Kristo, ufite amahoro muri wowe. Ariko gukira bo bavuga by'ibi bigaragara ku makadasteri n'amajipe n'ibiki, no, hari benshi Bibiliya yagiye itubwira bagiye bava muri uyu mwuka, Imana yarabahamagaye batagize ibyo bya mirenge, ariko barahamije kwizera kwabo muri Kristo Yesu, ntibateshuke, bihanganiye ibibagerageza, bemerewe. Paulo wegeze abivuga abwiriza itorero ry'Abakorinto. Ni ukuvuga ngo babwirizaga buriya butumwa, ariko bagahura n'ibigeragezo. Ndetse Paulo yavuze, ari aho yanavuze ko bagezeho n'imyambaro n'ibindi bikabashirana. Aravuga ngo bene data, turabashima kubw'impano zanyu mwaduhaye, ariko icyo dushaka si impano zanyu gusa, turabashaka ko ku mpano zanyu mugerekaho kumenya Kristo. Yesu ashimwe cyane. Rero no kuvuga ngo nje muri ibyo bigeragezo byose twarihanganiye ibitugerageza. Kandi wumve muri icyo gihe nje nta n'ukwezi kwa buki negeze ngira. Ibi ndabikubwira kuko Imana yaramwe ntuzagira uko. Icyo gihe nari mfite abantu benshi bari kunigwa n'imizimu. Nari mfite umumama wo mu Gatenga waje afite imizimu imumereye nabi. Muri icyo gihe nakomeje gukora deliverance, gusengera abantu, ariko Imana ikambwira ngo gasopo ntugire. Imana ikambwira ngo gasopo ntugire umuntu ngo akikintu. Njyewe utibwirizaga ngo blessing, ngo mpeshe umugisha, naracecekaga ngatuza.
kuko ari n'igihe Imana ibyemera ikagushyira kuri teste ikagutestinga uvuga se ndebe uko yitwara, ari ibintu Imana yemera. Undi hari ntukagira Imana, hari ibintu Imana yemera ukemera kubicamo, kuko n'Abashaduraka na Meshaki na Abedenego yemeye ko babicamo, baca mu itanura ry'umuriro. Bariya Daniyeli yemeye ko ku gice cya gatatu muri Daniyeli ibice bitatu yemeye ko bajugunya mu itanura, Abashaduraka bajugunya mu itanura ry'umuriro. Imana irabyemera, ariko Bibiliya nditwereka ko tubwira yuko Imana yari yababwiye ngo mubwire umwami Nebukadinezari ko nzabana namwe. Bibiliya usomye iki gice ntaho bivuga, ariko bahagaze ku kwizera niko cyo bamenye, barahagarara barihangana. Ibigeragezo rero iyo bije ugahagarara neza ukihanganira ibikugerageza, rya kamba niho uzaryambara, kuko umwuka w'Imana yegeze ansanga maze kubyara mfite nabwo ibindi bigeragezo. Nari mfite abantu nari ntunze mu rugo rwanjye, cyangwa se babaga mu rugo rwanjye, babasore babaga iwanjye mu gihe cyashize za 2016 niba ndi 17 negeze mpora n'ikibazo, mfite abana benshi mu rugo ndera baza kwibera iwanjye, mu batambyi usanga habonekamo abantu ngeraho ngera mu kigeragezo cy'ubuzima no kubagaburira. Ndavuga Mana, kubera ko mfite abantu benshi mu rugo iwanjye, ninjye wabonye ugomba gutunga abantu mu rugo iwanjye, wazashatse abo boherekeza, ndivovota mu mutima wanjye. Ariko iki cyanditswe hahirwa uwihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa niho numvishe kije umwuka w'Imana ansanga eske ibyo kwihanganira ibikugerageza urabona wihanganye. Nsanga mbona mbishuriwemo yuko ryakamba ntazaryambara, kubera iki ndihanganiye ibingerageza. Rero no kuvuga ngo ibi mwivuga butumwa, intambara nagiye mbura nazo, nagiye nshishwa bugufi n'Imana, ngigishwa nayo, ngirinda mu mirimo n'ibitangaza nakoreshwaga mu mbano nari mfite, sinazicuruje kugira ngo ngire ibyo mbasha gutunga, cyangwa ngo mbashe kuba nabihamo umugore ngo umugore wanjye abone ibyo yambara kugira ngo twesikore. No, nahagaze muri icyo cyanditswe ndihanganira ibingerageza. Ariko mu by'ukuri uyu munsi aho narindi siho ngiri, aho narindi siho ngiri, kandi naho nahoze siho, aho ndi uyu munsi siho ngiri, siho ngiri, kandi naho nerekeza kugana sindahagera. Aho nahoze siho ngiri, naho nerekeza kugana sindahagera. Ariko no kuvuga ngo bwa buzima bw'ejo bundi n'ubwo uyu munsi ntabwo ari kimwe. Ni ukuvuga ngo rero nshuti y'Imana, twarihanganiye ibitugerageza. Madamu yaje kugenda nawe ahaguruka mu mwuka no mu mbano, dukorera Imana muri izo ntambara. We yaje no kugera yuko we dushaka akantu k'igishoro ko gukora, ariko kakajya kazamo umuyaga, kazamo ibibazo, bizinesi tuza kuzamuka dukora utuntu tw'utu bizinesi k'ubucuruzi. Ariko 2016 Imana imaze kuduha ministeri, niho njye Imana yanshijemo message, ndamubwira ngo Imana irashaka kuhagarika ibyo ukora. Ninjye wavugaga ubutumwa gusa no muri iyo ministeri. Ntabwo byari byoroshye kumubwira ngo Imana yashaka ko uhagarika ibyo ukora, rwari urundi rugamba nari ninjiyemo. Niwe wajyaga mu isoko akazana icyo kiro cy'ibirayi ku nyungu, akazana ubugari ku nyungu, none kumubwira ngo uzahagara. Kandi ngiye vuga butumwa, ntabwo mfite ivuga butumwa rivuga ngo Imana irambwiye mubanze munzanire agafuka k'umuceri igukorera igitangaza. Iryo vuga butumwa ndaryo nigeze, cyangwa kuvuga ngo Imana irambwiye ngo kugira ngo uzabyare banza ushyire 25,000. Ntabyo ibyo nigeze. Kuri kw'Imana yo mu ijuru ntabwo ibyo bintu nigeze. Nakomeje gukomeza cyangwa urwo buzima. Ntabwo byari byoroshye kubona Imana inshishemo iyo message nyibwira uyu, kuko yari afite ivuga butumwa. Numva yuko kumva mubwira ibyo ngibyo nta kindi kintu nishingikirije, n'ukuri zari imbaraga z'Imana kugira ngo Imana ikomeze kubana natwe. Mu by'ukuri zo ntambara twaziciyemo, ariko Imana ikomeza kutugirira neza muri byose. Nayo nuko Adeli abivuze neza ko aho mwari icyo gihe atariho uyu munsi muri. Ubona ari iki cyabafashe kugira ngo aho mwari icyo gihe atariho muri uyu munsi, nk'inama wenda uri mutanga? Twebwe rero ikintu cyadufashije nta kindi no gusenga no kwihanganirana. Ni ukuvuga ngo mu buzima nk'ubwo ngubwo ni ubuzima butaba bworoshye, kandi abantu benshi bakunda gutegerwamo cyane. Icyo nakubwira cyo, umuntu ahura n'ibigeragezo bitandukanye. Nkanjye nahuye na byinshi bitandukanye, hari ibyo yagiye amenya, hari n'ibyo atagiye amenya, ariko tugasenga Imana.
kuko iyo muri ubwo buzima ikintu cya mbere kibaho gishobora kubakomereza urukundo rwanyu no kwizerana, amara kumara kwizerana ubundi mugasenga Imana. Kuko njyewe hari ikintu nshima Imana, we aho yagendaga inshuro nyinshi niwe wagendaga gusengera nk'abantu bamutumiye mu iki, ntabwo yashoboraga kurya icyo bamugaburiye atazi neza ko iyo yabaga azi ko nta mafaranga asize mu rugo ntabwo ashobora kurya, kuko yangaga ko yaza kuza agatura umubi nkumva ko we yariye cyangwa haze ngewe nshonje. Ni mw'ubwo buryo rero twabyitwayemo, gusa nyine Imana ntabwo igitererana abayo. Hari igihe cyageraga ukumva wasenza amaso yagushizemo, wajya kumva nyine nk'Imana yikoresheje nk'umuntu akabazanira ibyo kurya akabahahira akagira gute. Urugendo rero rwabaye rurerure, rumaze kuba rurerure, ariko dushimiye Imana. Yanzu handi twaje kuyahava hari hatuye indaya, twimukira mu yindi nzu ntoya twari dushoboye kuba wenda nabwo twagerageza uburyo bwo kwishyura, ko yirumva twari twayikuyemo mariage yari iri mu biciro byo hejuru ihanitse tutayishobora. Ndabyibuka kuko twahise tujya mu nzu y'ibyumba 2 na salo, banza twarayishyuraga ibihumbi 25 icyo gihe. 25 vode kugira ngo ubibone, kugira ngo ubibone amaso akaba yagushizemo ugarara usenga ukirirwa usenga. Ku icyo gihe twarayasenze ku buryo buhagije pe, twarayasenze. Mu kuyasenga Imana y'amahoro yabanye natwe, maze kubana natwe tubona ibyo bihe nabyo tubivuyemo. Tumaze kubivamo aho ngaho muri urwo rugendo, no kuvuga ngo haje kubaho ko tuza kugira gute. Muri iyo nzu twahabaye amezi angahe burya? Ndibuka saro twinshi nakunda kwibuka. Yari inzu y'umuntu nawe ufite amahane, itariki yari itariki, ntabwo itariki yarengaga. Yakwibutsaga mbere kugira ngo bishire. Sinzabyibagirwa, none byaje kugeraho rwose pe, nayo iratunanira kwishyura, kandi icyo gihe twari dufite n'umwana w'uruhinja. Umva birangije Imana ikoresha umumama umwe, njya musabira umugisha, ari sinzamwibagirwa, aduhereza 20,000. 20,000 tubihaye uwo mugabo arabyanga, kandi inzu yari irenzeho iminsi 2 yonyine. Aravuga ngo nimugende mujye kuyashakisha mwindi nzu aho mushaka, ntabwo mbashaka. Mw'ubwo buryo twimukira mu yindi nzu ahantu ivo, nimba amafoto narayasibye mbanyakweretse. Muri iyo nzu sinzayibagirwa ubuzima bwanjye bwose. Iyo nzu rero niyo nahuriyemo none n'ibigeragezo none bihambaye, burya nibwo kabisa Imana yanshyize ku ikara, yavuga ati ubu ngubu ngiye kukuremamo ikintu ngewe nshaka, pana wo kushaka. Twumvisha mu by'ukuri ubuzima ntago, reka mvuge ngo ntago bwari bworoshye, kandi we naho mwari icyo gihe ntago ariho uyu munsi muri, ukurikije nuko mwashakanye ibintu bimeze. Noneho nshaka kubasaba akantu koroshye, nshaka duse nkaho tugira abantu badukurikiye inama. Uyu munsi dufite ibibazo by'ingo nyinshi usanga ziri mu divorce. Mu by'ukuri ugasanga benshi ba divorce nta wenda mu mwaka umwe, mu myaka 2, usanga nta, cyangwa ugasanga n'ibintu bapfuye n'ibintu bidafatika. Ariko mwebwe mumaze imyaka 10 mwatangiye, reka mvuge ngo nta rukundo ruhari uyu munsi, urukundo ni rwose. Ni ihe nama noneho muri butange? Reka mpere kuri wowe ubanze utange, ubwo na Baptiste nawe araza kugira icyo avuga. Inama natanga ya mbere, mbere ya byose no kugira urukundo, ukumva wishimiwe mu bana mu nzu. Nukuvuga twebwe ikintu cyatuneshereje nabikubwiye, icya mbere kwari ukwizerana, icya kabiri turakundana, mu busa turakundana, mu cyinjiye turakundana. Rero hari ikintu cy'abadamu benshi bajya bakunda kurangaramo, kikaba cyanabazana nyine n'iyo divorce. Bisaba ngo ufite umugabo w'umukozi w'Imana, nawe ukomere ndetse kumurusha, kubera ko utingiye ngo ujye hasi mu by'Imana, nako ukomere cyane, winjire mu by'Imana cyane. Hari ukuntu
ushobora kubona abandi bagabo b'abakozi atahana umugati mu rugo rwe, wowe ukabona wawe ntawe watahanye, ugatangira kubaza ariko se narashatse cyangwa sinashatse. Wabona abana b'abaturanyi bari guterana ibiryo byiza cyangwa iki, bikavuga ati ariko kuwanjye nanjye afite amaboko kubera icyo atajya gushakisha. Rero bisaba ngo mushyigikirane mu muhamagaro, umushyigikire mu muhamagaro, mbese nawe winjire mu Mana usenge Imana. Ko njyewe ikintu cyansindishije cya mbere ninjiyemo cyane, ninjira mu Mana cyane, numva nshatse Imana ndetse cyane kurushaho, ku buryo nyine aribwo yababwiye ko Imana yaje kumunyuzamo kumubwira ngo mpagarike ibyo nakoraga, kuko muri ibyo byose byaje kugeraho sinzi ari umuntu watwohereje amadolari 100, sinzabyibagira icyo gihe, igitangaza gikomeye cyari kinjiye iwacu ibihumbi byari byinshi. Nanjye rero mtamvuga nti rero reka nkubwire, ndumva byari 80 na amwa nti rero reka aya mafaranga nshake mu cyo gukora, wenda tujye tubona ibyo kurya. Ni mwubwo buryo nagiye mu isoko njya gushaka ibyo dukora, kuko nyine nkajya mbona ibyo birayi bikaza, ariko nagakomeza umurimo w'Imana, ariko ukabona deja ravunwa n'umurimo w'Imana cyane. Kandi Imana ikambwira naba nicaye nko mu kazi, wenda amateraniro, harimo amateraniro twagiraga igicaniro cy'amateraniro, nkumva ijwi ry'Imana riranganiriza, kavuga nti koko burya nakoze mistake kubera iki nasibye. Nuko rero ikintu nagira inama abantu bubatse, nukuri kandi iki kintu bakigendeyeho na divorce zahagarara. Ikintu cya mbere, Imana ye kukugirira neza usigara ubona uwo mubanye ko mutakijyanye, mutaberanye, kuko Imana ari ngo nyinshi yagiye ishyiriramo imiyaga uyu munsi wa none tuzi, kandi atakiri kumwe n'uwo bavunikanye muri za strago z'ubukene. Uyu munsi wa none akitora akamubwira ati wowe rero ntabwo tukijyanye, ukabona intambara zirabaye. Nicyo gihe umugabo atangiye kujya mu masoroti wenda n'abaririmbyi ayobora cyangwa se n'abakristo runaka, kandi umudamu we ari aho ngaho nawe amuguriye yafi nziza yayirya nawe akumva ko Yesu agira neza, ariko kumva kugira ngo yimugurire wowe ukagira gute, ugafata abandi mukajya gusohokana. Wa mudamu nawe kubyihanganira bikanga, ukabona ngo 2-3 basenya urugo. Cyangwa se umudamu akananirwa kwihanganira bwa bukene Imana ibaye itarabasubiza, ugasanga hanze abari abagabo Bibiri bita ibigori, ntago ntokanye ariko niko Bibiri bita, akaza akagushaka kuprofitira muri bwa bukene, akakubwira ati rero urabona ko umugabo wawe ntacyo afite, wagatangira kuzana imbaraga z'iki z'amafaranga. Rimwe na rimwe ngewe icyo kintu cyambaye sinzabyibagirwa, hari uwazaga akizanishwa ibyo kurya iwacu kugira ngo yereke uyu nguyu ko ari inshuti y'urugo, urumva, ariko tutaragenzwa no kugira ngo ngewe anterete. None akazana izo mbaraga z'amafaranga akazi kugira ngo akwereke ko wafite amafaranga kugira ngo aguprofite. Icyo gihe rero utari mu mbaraga z'amasengesho, utari mu mbaraga z'Imana, ukururwa na rya bya bintu, ugasanga wa muntu byagushukishije uragiye ukababaza wa wundi mwagize gute mwashakanye. Rero njya ikintu cyaneshereje cyansindishirije ni ukwinjira mu mbaraga z'amasengesho, kandi numva nkunze uwo tubana birengeje, numva ndamwizera, nkumva nimba yagiye mu ivugabutumwa nkumva ko ari mu ivugabutumwa. Ko sindibagirwa igihe kimwe yagiye mu ivugabutumwa mu Bugesera Ivo, nta telefone nageraga, aragenda imvura iragwa ararayo, naraye nicaye muri saro buracya murindiriye, ngiye kumva numva ubunyoni buravuze ndavuga ariko inyoni z'i Kigali n'inkongozi zivuga nijoro, nzi ko akiri nijoro kandi bwakeye. Numva abantu baragendebye mbona bwakeye, ndavuga nti ntibishoboka ubu ngo wabona yagize ibyago jya gutira umuturanye telefone muhamagara, numva arambwira ati ni imvura yaguye, ariko nawe isama yazajya kugera yangezeho. Rero ikintu cya mbere ni ukwizerana. Abantu nibizerana mu ngo nta divorce zizabaho, ariko iyo kwizerana kwashize abadamu bakananirwa kwihangana. Reka nkwibire n'akandi kabanga. Hari iyo umugabo wawe ari umunyamasengesho, utari umunyamasengesho w'umudamu, hariho igihe akubwira ati Imana yantegetse gukora amasengesho ya 40. Uzi iminsi 40 umuntu ari mu masengesho, uri umugore urya saa sita ukaryana ninjoro utabona umugabo wawe,
icyo kintu urakizi. Ni ikintu rero kijya gikunda kuvuna abantu benshi, ugasanga wo kwihangana birakunaniye, ari nako kwakugira gute gutangira no kumuca inyuma biziramo. Ariko iyo ari umunyamasengesho nawe uri umunyamasengesho, afata amasengesho namuyinjiranamo mukayakorana. Ubwo ni ukuvuga ngo byanga byakunda umubiri burya utegekwa n'ibyo wariye. Iyo utari ibyo wari uzarebe nta munezero, iyo nta nzara ihari. Iyo nako iyo hari inzara anige mushaka kwibanira nk'umushikira umusaza. Ariko iyo muhazi mwariye saa sita, mwariye neza, nijoro mwariye, burya byanga byakunda mukina iby'abana kakabava. Rero ni ukuvuga ngo iyo yakoraga nanjye narakoraga tukayakora, nyine yaba ari igihe cyo kunezerwa cyo kurya ubwo tukarya. Nuko Yesu ndamushima, nta kindi cyansindishirije uyu munsi wa none. Reka nkubwire n'aka kantu kamwe tuzabugarukaho ubuhamya. Nubatse urugo bari kumbarira icyumweru ko ari cyo nzarubamo. Urumva icyumweru kirarangira, ukwezi kurarangira, baza abandi baravuga ati byanga byakunda azikorera agataro. Imana irandengera sinikorera ka gataro. Suko abagacuruza badatunze ngo barazitunze pe, ariko abenshi bazi ko ari no murimo ugize gute usuzuguritse. Ariko Imana irandengera sinagacuruza. Rero ndashima Imana ko yadushoboje muri ubwo buzima bwacu bwose. Abumvaga ko tutazarwubaka ngo rukomere, uyu munsi wa none turakomeye, turashima Yesu. Ivo reka nkubwire, nasengeye imyenda yo kwambara, ndayisengera kubona igitenge, nanjye mbona nambaye igitenge nk'abandi. Ariko no kuri Imana ndayishima higejeje ikora. Agejeje ikora uyu munsi wa none dushobora kwambara imyenda n'ukuri myiza, tukagenda mu ivuga butumwa twumva turi fieri. Nshobora kwambara igitenge nkagenda numva ndi fieri, kandi uko byasa kose nanjye nambaye neza. Rero iyo wakoreye Imana neza byanga byakunda ikugirira neza, atari uko weskoye. Shima Imana yampaye umutware n'ukuri wubaha Imana. Ko ndagira nkubwire ngo ntabwo yageze agendera mu irari ryo kuvuga ngo wenda mu rugo hari ikibura, reka mbwiye runaka, kuko ari n'Imana irakugerageza ikaguhuza n'abakomeye bafite n'amafaranga. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo ntiyageze atwarwa nera kuvuga ngo urugo rwanjye rurashonje, reka mubwire amereze 5. Oya, ahubwo no kuvuga ngo Imana yo yabaga apanze ko turya. Iyo ubwiwe yaravuga ati yewe reka mba blessing mbagurira isukari, akayisiga tukajya twabona kurya. Rero nukuri ndashima Imana, nkomeza badamu nimukomerere mu Mana. Burya umugabo wa mbere niwe mugabo wa mbere, ntabwo wa kabiri ari umugabo. Divorce kwibwira ngo kubera ko ngo umugabo wanjye ari umukene ngo adakora ngo kuburi kwezi ahembwa. Iyo wakoreye Imana ku kwezi uhembwa arenga umushahara w'umukozi wa leta. Icyo cyo ndakizi, ndi umugabo kubihamya ndabizi ndetse cyane. Rero nukuri aho twari turi icyo gihe nkuko babivuze, so uyu munsi wa none turi ibyo twifuzaga icyo gihe, umunsi wa none ntabwo ari byo twifuza. nta nubwo nyiri umubare abantu basengera ibyo kurya. Inama ari kimwe urubyiruko rujya rwibeshya rugiye kubaka, nk'umukobwa barasohotse bariye twiza mu minsi yo gufiansa, muri fiansaye ibintu ngibyo, yashika handi ubuzima bugahinduka, bugahindukira umugabo nta kintu afite mu mufuka, ari vide cyangwa nta kintu kigaragara afite. Gasanga wa mukobwa aracyareba baba, hari nabo yaciye mu rungano rumwe bafite amamodoka n'ibindi bo bateye imbere, yagikururwa n'ibyo ngibyo, ntabwo afite umutima wo kubaka. Kandi mu by'ukuri ntafite umutima wo kuvuga ngo azagera heza ateguriwe n'Imana. No kuvuga ngo rero inama natanga, nanagaruka no kubavuga butumwa cyangwa se kuba pastoro, cyane avuga butumwa pastoro, baba ari abadamu yaba ari abagabo, bajye bihanganirana. Mu kwihanganirana ntagahora gahanze. None uyu munsi niba bari kurya izo dodo bacagaguye nk'aha mu Kinani n'akawunga, ejo bishoboye kuzagira agatereka amasororo 3 4 ku meza, bijya bishoboka. Mu kwihanganirana hari ijambo ngiye inama nanafatira kuri ya jambo navuze ngo niba ahirwa ihangana ibimugerageza. Imana imaze kukugerageza ikabona ko
uri ku rwego rwo kwemera ikigeragezo yagushyizemo, iza kugusohora muri bya bibazo by'ibigeragezo, kuko wabashe kugira gute kwihangana. Mu by'ukuri ibi bintu turabivuga nk'abazabibazwa, ariko abantu ntabwo bagendera mu ijambo nk'uko rikwiriye, cyangwa nk'uko hari intore zikwiriye kuvuga ibya Kristo. Ni ukuvuga ngo inama natanga mu bukene, bapasitoro, bavuga butumwa, bahanuzi, njye mu by'ukuri simbano nirata. Yesu aravuga ngo ntimuzirate yuko abadayimoni babumvira, ahubwo muzanezezwe nuko amazina yanyu ari mu gitabo cy'ubugingo. Kuko ari igihe nagarukaga ku mutwe ngafata ku mutwe vuga ko ngoresha biriya bitangaza n'ibimenyetso, aha amazina yanyu ari mu gitabo cy'ubugingo. Ni ukuvuga ngo rero njyewe nakoreshwaga ibitangaza, si kuvuga ngo ni icyo gihe cyari urugendo twubaka urugo, ariko n'uyu munsi ibitangaza irabinkoresha. Icyo gihe muri ubwo buzima bw'ubukene yankoreshaga ibitangaza, ariko bya bitangaza ntabwo nabibyajemo inyungu no kugira ngo mbone ibyo ntunga mu rugo rwanjye. Urumva, nagendeye kugira ngo nihanganire ibingeragezo, kugira ngo nimara kubona ko nemewe muri cya kigeragezo nagihagazemo neza, ugeze ku rwego rukwiriye, igomba kunsohora muri cya kibazo. Imana yibonye ko uhagaze neza ku rwego rukwiriye gusohora muri cya kigeragezo, kandi ukaba uzanategurirwa ikamba ry'ubugingo. Ni ukuvuga ngo iguha iby'ubu bugingo ikanagwa n'iby'ubugingo buzaza. Pawulo niwe wabwiye Timoteyo aramubwira ngo kwitoza kubaha Imana gufite isezerano ry'ubugingo bwa none n'ubuzaza. Kubaha Imana harimo guca bugufi, mukihanganirana, mukuzuzanya mu ntambara z'ibibazo n'ibigeragezo muciyemo, mwamakuzuzanya mugafatana urunana kwa muzamure, cyangwa se mwagura ubwami bw'Imana. Niyo mission nge Imana nge maze kubana n'uwingo yarambwe ngo ntabwo umwanya munini ntabwo mbabanishije nk'abantu bagiye gushimishanya, ahubwo mba cyane mission yanjye ni ukugira ngo mwagura ubwami bwanjye. Nge nagiye mbibona nkabona ngavuga kumbi ni iki ngiki wabikoreye kashimana. Rero ni ukuvuga ngo ubuzima bwose bwa minsi yose bisango mwubane, kandi cya kabiri mugire gute mwuzuzanye, muce muri bya bindi ni mu bicamo. Imana nibona ko bikwiriye ko muhagaze neza, ibasore muri cya kigeragezo runaka. Hari inama uyu munsi, hari nawe ushoboye kujya kubwiriza ubutumwa, hari ukuntu ngo ujya kubwiriza ubutumwa ukava ahantu baguhaye nk'agatike, bavuga ati umukozi w'Imana afata agatike utaye kagatike kwa ku rugo rurimo busa, ukavuga ati niba bambaye nk'ibihumbi 5 by'itike, aha ndi butege ndatega bisi, sindi butege moto, ndatega ikibisi ng'icyamagana arindwi kirangitsa mu rugo, tasigaye 4 ukavuga ati ninsikamo baragura ututunutu. Hari igihe Imana none gushyira ku kigeragezo na rya tike ntibariguhe, ntibariguhe. Abavuga butumwa rero n'abahanuzi bamwe niho batangira kwicira izindi nzira zo kwirwanirira. Niyo nama natanga, ariko bahagaze neza ni ukuri bazabona ubwami bw'Imana, ndetse n'ibindi Imana izabibongerera. Niyo nama natanga. Dushimiye abakunzi bacu bo Isezerano TV bakurikiranye igice cya mbere cy'ubuhamya, ko ndizera ko tuzakora igice cya kabiri noneho mu buzima bwo mu rugo. Ariko hari wenda umukunzi wacu ushobora kuba wabonye ikiganiro akifuza noneho ko wenda mwamuha inama, sinzi ukuntu yababona niwe mwamuha nimero za telefone. Telefone turaboneka, izi nama turazitanga cyane, kuko usanga ari byo bihungabanyije abantu cyane, kubona uko umuntu wari umuzi ari umusore uvuga ati ukibwa ko urugo ugiye kujya muri paradizo, ntago ari paradizo. Bya bindi mu biterana imitoma muri fiançailles, ariko hari igihe bihinduka bitewe n'igihe mugezemo. Ahubwo icyo gihe kugira ngo twebwe tuguha inama, tukakubwira ukagira ibyo wihanganira. Waba uri umugore ukeneye umugore wanjye aguha inama, waba ungeneye ndi umugabo ku mugabo nguha inama, ukuje wose turakwakira. Ni ukuri tukagira aho tugakomeza twagura ubwami bw'Imana. Telefone wambonaho ni 0788 450 izo ni izanjye ziboneka kuri WhatsApp no kumpamagara. Hari n'izindi ushobora kubona kuri madamu wanjye 0788 66 5 izo ngizo nazo uzimubona ngo kuri WhatsApp cyangwa ukamuhamagara. Uri umudamu ukeneye counseling, ukeneye byo turabikora, tubishobozwamo na Kristo Yesu duha imbaraga wadushoboze muri urwo rugendo rwose. Turabashimiye kandi dushimiye n'abakunzi bacu bakomeje kudukurikirana. Mukomeze mu gihe bihe byiza.